bimwe mu biremwa bitangaje Imana yaremye. Mu itangiriro mu irema Imana yaremye ijuru n'isi, ishyiraho umucyo, ibonye ko bidahagije itandukanya umucyo n'umwijima. Imana yita umucyo amanwa, naho umwijima iwita ijoro. Uwo ni umunsi wa mbere, ibyo turabizi. Ubundi munsi Imana itegeka ko habaho isanzure hagati y'amazi yo kuri uno mubumbe dutuye isi, no hejuru y'isanzure aho amaso yacu atareba, kure cyane naho ibyuma by'ikoranabuhanga abana b'abantu bihimbiye bagakora hepraspace telescope bitagera. Reka tuyite mu ijuru. Ubundi se isanzure ni iki? Isanzure ni ikirere gicumbitswemo n'uruhererekane rw'imibumbe myinshi, rikaba rigizwe n'inyenyeri zigabanyije mu matsinda galaxy zirenga miliyari 200, nk'imibumbe igaragiye ndetse ikazenguruka izuba n'indi mibumbe yizenguruka hagati yayo. Si ibyo gusa, kuko mu isanzure hagaragara ibibuye bya rutura, amasteroide binini cyane, harimo ibiruta imibumbe ndetse n'uyu dutuye urimo. Ibiri mu isanzure byose ntaho bifashe, biteretse ku busa. Nangano y'isanzure izwi ni rigari. Isanzure ni ryo rigabanya amazi yo munsi y'isanzure, ariyo isi dutuye, nayo hejuru yaryo kwahise mu ijuru. Aho hejuru y'isanzure umuremyi w'isi n'ijuru yaharemye iki? Aho duhora turirimba ko nituhagera tuzaririmba indirimbo z'amazamuka nk'iza Mose ndetse n'iza Eliya. Abaho babayeho bati: nguhaye ikaze muri kino kiganiro. Uku ni ukuri ku birebana n'ibiremwa bitangaje bifite imbaraga zidasanzwe. Abamarayika ni ibiremwa nyabaki? Baturutse he? Harimwe abamarayika bangahe? Ubundi se bakora iki? Bafashije abantu bate mu bihe bya kera? Muri iki gihe se badufasha bate? Kimwe n'ibindi bibazo byinshi wakomeza kubibazaho. Iyi ni Icamake ku bamarayika. Ubusanzwe abamarayika ni bamwe mu bagize umuryango w'Imana. Ni ibiremwa by'umwuka bifite imbaraga n'ubushobozi buruta kure cyane ubw'abantu biba mu ijuru. Gusa naha ku isi bikunze kuhagaragara. Icyo turusha ibi biremwa, abamarayika ntibashaka kandi ntibororoka. Gusa hari ibyo duhuriyeho. Kimwe natwe, buri mumarayika arihariye, afite umwihariko we. Umwaremye ukwe n'undi ukwe, n'imico yabo iratandukanye cyane. Bafite ibintu bibatandukanya bibaranga. Kimwe natwe, buri mumarayika wese afite ubushobozi n'umudendezo byo gukora icyo ashaka. Bafite ubushobozi bwo gutekereza no guhimbira Imana ibisingizo. Kimwe natwe, buri mumarayika wese agira izina bwite. Hari amazina b'amarayika babiri agarukwaho cyane muri Bibiliya, ariyo Mikayeli na Gabriyeli. Urugero, muri Danieli igice cya 12 umurongo wa mbere haranditse hati: maze icyo gihe Mikayeli wa mutware ukomeye ujya uhagararira abantu bawe azahaguruka, azaba ari igihe cy'umubabaro utigeze kubaho uhereye igihe amahanga yabereyeho kugeza icyo gihe. Nuko icyo gihe abantu bawe bazaba baranditswe mu gitabo bazarokorwa. No muri Luka igice cya mbere umurongo wa 26, ku kwezi kwa gatandatu marayika Gabriyeli atumwa n'Imana mu mudugudu w'i Galilea witwa i Nazareti. Gusa usibye abamarayika bazwi amazina, hari abandi bamarayika biyemereye ko bafite amazina ariko ntibayatangaza. Wabisanga mu gitabo cy'Intangiriro igice cya 32 umurongo wa 29, n'igitabo cy'Abacamanza igice cya 13 umurongo wa 17 kugeza ku murongo wa 18. Na umubare uzwi w'abamarayika. Bibiliya ntibavuga umubare nyawo, icyakora ivuga ko ari benshi cyane. Rimwe intumwa y'Imana Yohana yigeze kwerekwa abona miliyoni 100 z'abamarayika. Wabisanga mu gitabo cy'Ibyahishuwe igice cya 5 umurongo wa 11. Haragira hati: ndareba numva ijwi ry'abamarayika benshi bagose ya ntebe na bya bizima n'abakuru. Umubare wabo wari inzovu icuro inzovu n'uduhumbi n'agahumbagiza. Uwo ni Yohana ubivuga. Igihe Imana aremaga isi, abamarayika barangurura amajwi basingiza Imana. Abamarayika bo baremwe ryari? Mbere na mbere Imana itararima ijuru n'isi, yabanje kurema abamarayika. Bibiliya ivuga ko Imana yakoresheje Yesu mu gihe kirema, yaba mu kurema ibintu
byose ari byo mu ijuru n'ibyo mu isi, ibiboneka n'ibitaboneka. Mu yandi magambo, Imana yaremye abamarayika ikoresheje Yesu. Ubusanzwe abamarayika ba mu nzego zitandukanye, hari abamarayika b'abaserafi bahagarara iruhande rw'intebe y'Imana. Aba bari mu rwego rwo hejuru ugeranyije n'abandi bamarayika. Hakaba mu marayika urusha abandi bose imbaraga n'ububasha, ariwe Mikayeli. Umva inkuru, rimwe yigeze kubaho umwana w'Imana w'umumarayika utunganye kandi ukiranuka, yahoze avugisha ukuri kandi ari n'inyangamugayo. Uyu mumarayika yaje kwigomeka ate ku Mana imwe rukumbi, yabitewe n'iki? Uyu umwe mu bamarayika bose yagize icyifuzo cyo gutegeka abandi maze atera Imana umugongo. Nyuma yaho uwo mumarayika yaje kwiruka Satani gusebanya. Ni Bibiliya ibivuga. Satani yahoze atembera yidedembya akora icyo ashaka mu ijuru kimwe n'abandi bamarayika, akajya imbere y'Imana ari kumwe n'abandi bamarayika b'indahemuka. Kubwo kwishyira hejuru, uyu mumarayika wari wushe ingengabitekerezo mbi yo kwigomeka, ashishikajwe no kugwiza akaga n'urugomo, yanagerageje gutuma abamarayika b'Imana baba babi. Amaherezo bamwe muri bo baje kumwumvira bajya ku ruhande rwe, baretse umurimo Imana yari yarabategetse gukora mu ijuru. Mu ijuru habaho intambara, Satani n'abandi bamarayika abambari be bari barigometse ku muremyi baratsindwa, birukanwa mu ijuru, bajugunywa mu isi. Dusubiye inyuma gato, aba bamarayika mu gihe bari barigometse bari mu ijuru bajyaga baza hano ku isi maze bakambara imibiri y'abantu. Ku giti cyabo birumvikana bari bafite impamvu, bari buzuye irari ry'ubusambanyi. Ibi ni bibi cyane kuko abamarayika baremewe kuba mu ijuru. Nyamara aba bana b'Imana barenze kuri ibyo bitewe n'ubwiza bw'abakobwa, abana b'abantu, byatumye bamanuka bakaza ku isi bashaka abagore. Abo bamarayika n'abagore babo babyaye abana batameze nk'abandi. Bakivuka mu mabyiruka yabo bari batandukanye n'abandi bana bavubutse ku bana b'abantu gusa. Abo bana bakomeje gukura abagejuru baba banini cyane kurushaho, kuko nk'umugufi muri bo yapimaga metero 3 z'uburebure, ari na munini mu mubyimba. Iyi niyo nkomoko y'abantu barebare. Gusa abo bo bari buje imbaraga n'igitinyiro, bagiraga amahane n'urugomo, nawe batinyaga. Birashoboka yuko bari abagome, bahatiraga abantu bose kuba bagome nkabo. Ibi nibyo byabagize kuba ibihangange. Mu mwaka w'1600 uhereye igihe Satani yashukaga Eva, Satani yoheje abantu hafi ya bose batera Imana umugongo, uretse abagabo bake gusa b'indahemuka nka Abel, Enoki na Noa. Ubundi Satani akora atewe n'ingabo ze aribo abadayimoni. Abadayimoni ni abahoze ari abamarayika mu ijuru. Muribuka ni bamwe bari barigometse bakaza gucibwa bakirukanwa mu ijuru, nabo bari bafite ububasha bwo kwihinduranya. Ni n'ibiremwa by'umwuka nanone by'umwijima, bashobora kutugira nabi. Rimwe Pawulo imbata ya Yesu yigeze kwandikira abakristo bo muri Efeso bari batuye mu mujyi wari warigaruwe n'abadayimoni, yababwiye ko mu buryo bwose bwo gusenga no kwinginga bakomeza gusenga mu mwuka igihe cyose. Impamvu nta yindi nuko turi mu isi yigaruriwe n'abadayimoni, bityo tugomba gusengana umwete dusaba ko Imana yaturinda kugira ngo tubashe kubarwanya. Birumvikana ariko tugomba gukoresha izina ry'Imana mu masengesho yacu. Ubundi abadayimoni bakoresha ubupfumu kugira ngo bayobye abantu. Ubupfumu ni uburyo bwo gushyikirana n'abadayimoni imbonankubone cyangwa binyuze ku mupfumu. Bibiliya iciraho iteka ubupfumu kandi dusaba kwirinda ikintu cyose gifitanye isano nabyo. Abadayimoni nabo bakoresha uburyo butandukanye bw'ubupfumu kugira ngo bifatire abantu b'ingeri zose. Ubushobozi bw'abadayimoni bufite aho bugarukira. Hari abamarayika b'indahemuka badutera ingabo mu bitugu, batubereye maso kubera ko bifuza ko twatsinda abadayimoni. Ariko nanone wibuke yuko niba turwanya Satani kandi tukegera Imana dukora ibyo ishaka, Imana ni iki gushaka? Ni gute wakwirinda ukarwanya Satani n'abadayimoni? Ni nahasoreje igice cy'ikiganiro cy'uyu munsi. Ni Rwakizimana Emmanuel, nabashimiye.